Ni mu ntara rero y'uburengerazuba ni mu karere ka Rubavu aha rwose niho hagiye kugenda habera ibintu bikomeye cyane niho habereye ibintu bikomeye cyane ni nkuru rwose agahumamunwa n'agashinyaguro rwose niho rwose icyo wakita indaye cyangwa se umukobwa yaje kugira gutya aho yari aryamanye n'umugabo uburiri birangira rwose amuteye ikintu cyitwa icyuma ni ibintu rero byakomeje kugenda bivugwa n'abatari bakeya ni ibintu byakomeje kugenda bibabaza abantu benshi bikaba ari ibintu rero byakomeje kugenda rwose bivugwa mu binyamakuru bigiye bitandukanye ndetse n'ahandi hantu hano mu gihugu cy'u Rwanda hagiye hatandukanye ndagushimiye kandi ndagusuje utajya uhema kugenda ukurikira inkuru zacu yabawe bakanze subscribe nawe utarayikana tugushishikariza kuyikanda kugira ukomeze kugenda bibana natwe mu nkuru zigiye zitandukanye aho muri mu bice bigiye bitandukanye abari hano mu gihugu cy'u Rwanda mu karere k'Uburasirazuba bwa Afrika Afrika yose ndetse no ku isi mu bice biba bigiye bitandukanye nta kindi tugusaba nka Rwanda Top News kanda subscribe ni kuri iyo buto y'umutuku ubundi ukomeza kugenda wikurikira inkuru zacu ziba zigiye zitandukanye nkuko nakomeje kubabwira rero ibi bintu rero ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu byaje kugenda bibera mu karere ka Rubavu akaba ari ibintu rero byaje kugenda bibabaza abantu benshi ni mu ntara y'Uburengerazuba byari ku gicamunsi rwose cy'umunsi w'ejo washije ku itariki 9 mata ni muri mwaka 2022 aho rwose ngo umugabo yaje kugera mu murenge wa Bigogwe ngo yarangiza rwose akavuga ati njyewe reka rwose ngo yari yagiye kwigurira nyine indaye ngo kugira ngo abashe kuba rwose yajya gutya ngo yiterere akabariro bigeze rwose mu nzu ngo baje gupa amafaranga adasaga amafaranga 500 ni naho rwose ngo uyu mukobwa aje kugira gutya rwose ngo arangije bari mu buriri ngo nibwo yamuteye icyuma mu nda ibintu rwose bigenda bikungana cyane ni ibintu rero abantu benshi bakomeje kugenda bibazaho ni ibintu rero abantu benshi bari muri kara karere ka Rubavu bakomeje kugenda bavuga bati rwose ibi ni ibisanzwe hano rwose izi ndaye zarango ntabwo zijya zumva kuko ngo zozikorera ibizijemo kuko rwose ni inkuru yababajije abantu benshi cyane ni inkuru rero yaje kugenda babaza abagiye batandukanye ni naho bagiye bavuga amagambo agiye atandukanye bavuga bati ngo nyine nta kundi niko byagenze kandi ngo n'ibisanzwe rwose ngo indaye zahariya nta kundi ngo n'ubundi ngo abagabo rwose ngo zamenyere kubatera ibyuma kandi ngo nta kindi baba bapfa ngo baba bapfa amafaranga ni ibintu rero byakomeje kugenda bivugaho n'abantu bagiye batandukanye ni ibintu byakomeje rero kugenda babaza abantu bagiye batandukanye ni naho abantu benshi rero bakomeje kugenda bibaza ibibazo bigiye bitandukanye aho bagiraga bato ariko ubundi rwose harimo n'abatatinye kuvuga bati abagabo nk'aba ngaba ibintu byakagiye bibabaho wenda byazabaca ku ngeso mbi ati kuko rwose abantu benshi bakomeje kugenda bavuga bati nitwibaza rero ikintu gituma umugabo rwose ngo ava mu rugo rwe kandi ibyo agiye gushaka ngo ahabihasize ngo akajya rwose muri ramuga wakitunga uburayi ndetse ukumva ko rwose ngo ari ibintu byagiye rwose bivugwaho na benshi mu magambo agiye atandukanye ariko rwose ngo izi ndaye rwose ngo ni ibintu bisanzwe ziri muri kara karere ka Rubavu ndetse ngo ni n'ibintu rwose zo zishyizemo zo kubyo kuvuga yuko zigomba rwose kuba zakica abantu muri ubwo buryo ndetse ngo uyu mugabo bivugwa yuko rwose baje kubananije mu masaha y'igicamunsi nka saa 12 gutyo zishyira saa moya ni naho rwose ngo uno mugabo yaje kugira gutya aragenda aramubwira ati ndashaka rwose kuruhuka umukobwa aramubwira ati nta kibazo aho rero ngo bageze mu cyumba ngo ibintu rwose bimaze kumera neza umugabo arangije aramubwira ati rero ndagiye indaye aramubwira ati rero rwose kuki se utari murampereza ibyanjye umugabo ati rero akira amafaranga ndetse ngo banapfuye inote rwose ngo ya 5 niho rwose uyu mukobwa ngo yaje kugira gutya ahita amutera icyo cyuma mu nda ibintu rero byakomeje kugenda bivugwaho na benshi bivugwaho n'abatari bakeya ni inkuru rero yaje kugenda ibababaza cyane ni inkuru yaje kugenda bababaza aho bagiye bavuga bati ubundi rwose leta yakagize gutya ikabifatira umwanzuro bino bintu byaba bakobwa rwose badandaza amagara cyangwa se byize indaye ndetse ngo bakanababwira yuko rwose wenda babivamo cyangwa se bagashaka kandi kazi bakora ngo kuko rwose bino bintu leta nita bishyiramo imbaraga bizarangira rwose ngo zino ndaye zishe abantu batagira umubare kuko rwose ngo izi ndaye zarabavuzo rwose ngo zabigize nk'umwuga kuba rwose zateragura abagabo ibyuma kuko ngo nta nubwo ari nibyo byonyine bakunda gupfa n'abagabo wowe ngo nubwo bavuga ko yari yapfuye nawe amafaranga ariko ngo abandi bo babigize umwuga kuko ngo umugabo araza yamara wenda gukuramo ipantaro ndetse ngo bari mu buriri rwose nyuma gato ya rwose ngo umugabo asohotse arira ati njyewe kubona ibyo telefoni yanjye yabivuga cyane bagira gutya ukabona ngo indaye igeze gutya iramucunze ihita imutera icyuma bikarangira rwose ngo hari n'abahasize ubuzima
ni ibintu rero byinshi bagiye bavuga ku bintu bigiye bitandukanye aho bagiye bavuga bati rwose wagira gutya rwose akazica cyangwa se bakababwira ibindi bintu bakora bakava mu mwuga nk'uyu nguyu ati kuko nk'umwuga nk'uyu nguyu urimo urasebya abantu benshi bagiye batandukanye ati kuko rwose bano bakobwa bo ntago nta mutima wa kimuntu bafite ngo nta mutima wa kimuntu bafite rwose ngo urebye nk'ibikorwa bakora ubona yuko rwose ngo byarangiye byaho nta mutima wa kimuntu kuko ngo ibintu bakorera abaturage rwose cyangwa se abagabo baje kuba abakiriya babo cyangwa se abagabo baje kuryamana nabo ngo ni ibintu bigende babaza abaturage batuye hariya ngo kuko ngo ni ibintu bo bibaza bati se ibintu koko babiterwa n'iki ni ukuvuga ngo rero rwose abaturage benshi bagiye baganira n'abanyamakuru bagiye batandukanye bagiye rwose basaba bati rwose mutuvugire kuko rwose ibi bintu biratuzengereje ndetse n'abaturanyi bazo bagakomeza kuvuga bati rero natwe kuba duturanye n'abantu nk'aba ngaba rwose aka kandi ukajya kumva ati runaka ateye umwuna icyuma waba ukiri muri ibyo ngibyo kumva n'undi ngo akoze ibi ngibi ngo ni ibintu rwose bigenda bibabangamira impande zose bikaba ari ibintu rwose ngo bigende babangamira mu buryo bugiye butandukanye gusa ngo ni nk'umwuga rwose kuri izi ndayi zo mu karere ka Rubavu ni mu ntara y'Iburengerazuba hano mu gihugu cy'u Rwanda niho rwose ngo aba bakobwa bo rwose ngo babigize nk'umwuga kuba baserana n'abagabo bakabateragura ibyuma ngo rwose abantu benshi bakomeje kuvuga bati gutera icyuma by'ubugugu bo kuri bo baba babona ari ikintu cyoroshye cyane ngo babo babone rero ari ikintu cyoroshye cyane kuko ngo ntago ari ya mbere bibikoze cyangwa singi ya kabiri ndetse bavuga yuko rwose bano bakobwa bashatse babahugukira bagashaka ikintu gikomeye cyane babakorera kuko ngo ibintu bakora barabona atari byo ngo ibintu bakora barimo barabona atari byo na bakobwa rero rwose bibere hari mu karere ka Rubavu ndetse abantu bavuze bati zindari rwose zibi nahanga zihamaze igihe kandi nta bikorwa byiza zijya zihakorera banasabye leta rero kuba rwose yagira gutyika ikaba yashaka uburyo kiyagira yahabava na cyangwa se bakababwira bati bajye gushaka kandi kazi bakora bave mu mwuga nk'uyu nguyu utuma bakora ingeso mbi rwose zirimo n'ubwicanyi nabyo rwose nabyo abaturage bakomeje kugenda bisabira leta y'u Rwanda ati bibafashemo ubugenza cyari imbere rero bwaje kugera hano hantu ni naho rwose bwaje kugenda butwara abangaba bumva ko ari babiri ndetse n'umugabo rwose akaba ngubu rwose ari mu bitaro arimo aragenda akurikiranwa kuko rwose ngo ni ibintu byari bikomeye cyane inunda yaje kumubabaza bikomeye cyane aho yaje kumutera icyo cyuma ahantu habi cyane mu nda ndetse ngo yanaviriranaga cyane mu buryo buteye ubwoba izi ndaye rero rwose nayo bakomeje kugenda bayibaza ajya yababwiye yuko rwose ngo bapfaga amafaranga kandi ngo iyo akazi kayi bayagakoze nkuko baba bakayisabye bagiye gutera ku kabariro ariko ngo we ngo ntago yigize yubahiriza amasezerano baje kugenda bagirana yes ngaye ngo rero bakunzi ba Rwanda Top News ndabasuje kandi ndabashimiye aho muri mu bice bigiye bitandukanye ya mwebwe muri hano mu ntara mu gihugu cy'u Rwanda mu karere k'urasirazuba bwa Afurika Afurika yose ndetse no ku isi mu bice bigiye bitandukanye nta kindi tugusaba no gukanda subscribe ni kuri iyo buto y'umutuku gakomeza kugenda wibana natwe mu biganiro biba bigiye bitandukanye dusuza aba diaspora bose muri hanze y'igihugu cy'u Rwanda abari muri Kuwete ndetse no mu bindi bihugu biba bigiye bitandukanye nta kindi twaba bifuriza rero no kubabwira ngo imana n'umugisha bikomeze kugenda byibanira namwe.